tujye gupfa kurwana tujye ku rugamba ariko kugezana n'izi saha bajya batabishaka ndetse akaba ari nayo mpamvu bari gukubitwa ni ibintu birenze ukwemera kugeza aho izi saha M imaze gufata uduce tumwe na tumwe dusandukanye yo nubu imirwanira mu kehe rwana munyamakuru imirwanira mu kehe noneho ku butaka bwa Kongo mu gihe kirori rwe kibati aho ngaho niho imaze kugera ingabo za M 23 biravugwa ko zakiriye intumwa ya generali Kene Rwamuhoze ku butaka bwa Kongo bagira ngo barebe uburyo bafatanya mu kurwanya ubwicanyi bukomeje gukorerwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko rero M 23 yongeye kwemeza ko ikomeje gufata imbohe ku rugamba z'ingabo za SADC mu by'ukuri bwana nyamukuru izi ngabo za SADC ko zikomeje gufatwa ari nyinshi ku butaka bwa Kongo ni ubivugaho wakongera ukadusomera agatangazo M 23 irigamba gufata ingabo za SADC bugwate imbohe zigera kuri 30 zafashwe muri iki gitondo cyo ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024 ubwo imbohe zigera kuri 30 zirimo abamwe mu basirikare b'umutwe twaje intwaro bihurije hamwe bakabyara ikitwa Bazarendo ndetse harimo n'abasirikare benshi ba SADC mu by'ukuri nicyo bivugaho muri kibumba ko M 23 yatangaje ko ikomeje gufata imbohe nyinshi cyane njyewe icyo nabivugaho ijisho rya rubanda nuko nzi yuko byanze bikunze ingabo za SADC zaturutse mu gihugu cya Congo ziri kuvuga ko zigiye gukora amateka ndengakamere ingabo za SADC zari zihuriyemo n'ibihumbi 9 ibyo bihumbi 9 ugakubitaho n'ingabo za Burundi izo zose nta kintu zigeze zikora zagaragaje imbaraga ndengakamere biza kuba ibyo busa M ibakubitira muri Minova za Mweso Kirori kiba ibyo byose biza kuba ikibazo gikomeye cyane yego mu byo rero njye nagaragaza mu bushakashatsi bwanjye yizera ko uriya mugabo perezida Tshisekedi yirukatse amahanga yose ariko byabaye iby'ubusa mu kuba iby'ubusa abonye ubimuyobeye ajya gutira intwaro imbogemu irazivugana imaze kuzivugana byose ntibyagiye icyo bitanga ni ibintu birenze ukwemera rero ni n'ibintu binateye agahinda n'akababaro kugeza kuri izi saha baramutse batitonda ni igihe bafite kuzagwa mu bihombo bikomeye cyane bwana muyobozi avuga nuko nanjye njye nkabona ko perezida Tshisekedi ubwe yishyize mu bihombo bikomeye nyuma yo gukomeza kurwanya abaturage no gushotorana mu by'ukuri banenga perezida Tshisekedi yego rwose kimwe nk'uko abantu bagiye bamuseka mu buryo bwiza cyane rwose sinibaza uburyo ashaka kugaragaza ko afite imbaraga kandi ntazo afite ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye agahinda ni ibintu biteye agahinda nkagaruka ko ibintu byinshi cyane muri uyu mujyi ndetse bamwe baranavuga bati inyuma y'uko abaturage bayeye abandi kwicana no gufata ikiremwa muntu bakagisuzugura mu buryo butangaje mu buryo bubabaje magingangange nicyo batubwira ku bikorwa guverinoma ya Kongo iri gukora byo kubeshya u Rwanda ngo yafashe abasirikare barwo ibi nicyo wabitubwiraho nganje murakoze cyane n'ubundi ni ibintu byumvikana cyane kandi si ibyubu ni ibintu byahereye kera igisirikare cya Kongo nyuma yo kugenda agitsindwa mu bitero bigiye bitandukanye cy'ubwacyo kigabiye kuri M 23 ndetse n'ibyo M 23 yaba yaragerageje kugaba kuri iki gisirikare cya Kongo FRDC M 23 hose yaba yaratahanye intsinzi cyangwa se yaresukanye intsinzi kuri ubu ngubu rero nyuma y'uko leta ya Kongo imaze kubona ko iri kugenda itsindwa n'uyu mutwe yitwaje intwaro M 23 kandi iyi leta ya Kongo ikaba wenda perezida wayo atari kuvuga rumwe na perezida w'igihugu cy'u Rwanda kandi ibihugu byombi bikaba bihanye imipaka by'umwihariko
Niyo mpamvu iyi leta ya Congo igomeje kugenda yigamba mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko yaba yafashe ingabo za leta y'u Rwanda muri uyu mutwe yitwaje intwaro ni ibintu wenda bigenda bigarukwaho n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye mu bagiye batandukanye ariko ibi byose ni amatakira ngoyi ni ugucika urundogoro bitewe no kuba M23 igomeje kubajujubya ndetse no kubatsinda mu buryo bugaragara cyane bakaza kuba bakwijundika igihugu cy'u Rwanda cyangwa se igisirikare cy'u Rwanda ko aricyo cyaba agifite imbaraga mu gutera inkunga uyu mutwe wa M23 ariko nanone tugarutse igisirikare cy'u Rwanda igisirikare cy'u Rwanda birazwi ni ibintu hose bitagarukwaho igisirikare cy'u Rwanda ni igisirikare gikomeye cyane muri East Africa ndetse usibye ko u Rwanda ari igihugu kidakunze kuba cyashyira ibikorwa byacyo hanze by'umwihariko cyane ariko no muri Afurika ntekereza ko u Rwanda rwagomeje kwigenda rwigaragaza kandi rwitwara neza ku birebana n'urugamba ubwiza abasirikare b'u Rwanda bagiye bajya mu bihugu bigiye bitandukanye kuba babasapotore ndetse ubu ngubu ari mu gihugu cy'Ububiligi ntihari kwitabwaho ari mu gihugu cy'Ububiligi nibwo aniho ari kwitabwaho none kugeza kuri izi saha muri za rucuro amashuri ameza ate nabwo yaba ari kwangirika cyangwa se ari gutegwa na FRDC cyangwa se ubu amashuri yabo na ronda ruho yaba arimo aha ngaha mu burasirazuba bwa Congo ironda ruhu wenda ntabwo ari cyane kubera ko twese dusa naho baduhuje uruhu ahubwo ironda rurimi niryo navuga ko ririho kuri ubu ngubu gahunda ihari ni ukwirinda kuvuga ikinyarwanda ndetse no kubajije kuri umunyarwanda ugahakanira kure igihe ukuri ku butaka bwa Congo yego mu gihe yaba kiri ku butaka bwa Congo none kugeza kuri izi saha ubu amakuru ahari mashyashya yo ku gisirikare cya M23 ubungubu amakuru ahari ni uko ibisirikare byifatanyije na leta ya Congo cyangwa se repubulika iharanira demokarasi ya Congo bigomeje kugenda bigerageza kuba byakwataka ku duce M23 yamaze gufata ariko bitanga bikaba ibyuka kuko muri iki gitondo haramutse humvikana amasasu ariko matoya y'imbunda ntoya ahangaha muri za rucu biza kuba ariko biri kugabanuka kuri ubu ngubu M23 ihita ihashya cyane ibi bisirikare biza bisekura kandi n'ubundi nyirigaragara bigaragara ko ibi bisirikare bigiye bitandukanye biza kuba byakwataka uyu mutwe witwaje intwaro M23 ariko nabo babizi ko bakanatsinda urugamba mbega ni ukugira ngo biyerekwe cyangwa se babikore nk'akazi kabo kuko ari cyo bashinzwe ndetse banahemberwa wenda ku birebana n'amasezerano bagiye baragirana na perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi naho ubundi ibirebana no kwataka nabo byabo baza kwataka bazi neza cyane ko rwose batari bucyure intsinzi urakoze cyane kuba uduhaye amakuru ubu uretse kuva ku murongo wa telefone tugiye kubasha kuba twaha karibu uyu munyamakuru